Mbanje kubasuhuza. Ubu ngubu tugiye kureba wowe ubwawe uburyo wakwiforomatira telefone, uburyo ushobora kuyiforomata utiriwe ubwira umuntu ati wamforomatiye telefone. Uraza hano muri setting, dore ngiyi ni app nk'ibisanzwe. Uraza muri setting, dore ngiyi. Then numara kuza muri setting, urascrolling uzamura, urebe ahanditse system. Uze hano hanyuma handitse system, dore ngiyi system hano hasi ngira ngo turayibona system. Ukirike hano handitse system, urahita ubona handitse date and time backup. Then uze hano handitse reset options, uze kuri reset options, dore ngiyi reset options. Numara kuza kuri reset options, ahangaha niho ushobora kuba waforomatira telefone yawe. Muri reset options rero niba ushaka guforomata telefoni yose buri kimwe cyose wumva ushaka kugiforomata, urahita uza kuri iyi ya factory data reset. Niyo ushobora gukoresha mu gihe urimo uraforomata telefoni yose, mu gihe ushaka kuyitangiza bundi bushya buri kimwe. Ariko niba ushobora guforomata n'ibindi, harimo niba ushaka guforomata wifi zose zagiye zisevinga kuri telefoni yawe ugatangira bundi bushya. Niba ushaka guforomata ama app, cyangwa niba ushaka guforomata systems zose zikorera muri telefoni, cyangwa se niya DRM reset, ariyo ya digital right management. Ariko inziza iforomata telefoni yose ni iyi ngiyi ya factory data reset, aho uzatangiza buri kimwe cyose muri telefoni. Mbashimiye rero kuba mwankurikiye. Niba nawe